Ukuvuga ngo abantu bapostinga amafoto yabo bambaye ubusa bari mu murongo utukura, nta Mana bashobora kubona. Ntayo, kuko n'umurimo wa kamere baba biyandaritse. Abaceza bagakubita amabuno hariya kugira ngo bagaragaze imiterere yabo. Ni kame mu bwibone, nta Mana bazabona. Ntayo, niko biriya yavuze, kuko uko nguko ni ugukora ibiteye isoni n'iby'isoni nkeya. Kuko hari igihe ubona umuntu ashobora kuba yanambaye neza, ariko ukabona muri we afite ubwibone. Bo nabyo ariko sinzi, ntabwo byagaragara cyane, kuko ubwibone ntabwo hari ubwibone butakubera bitewe n'imyenda wambaye. Ntabwo waba wambaye imyenda igukwiriye hose igusaka, bwibone se bwagaragara gute? Arega akenshi ubwibone bukorwa na geste umubiri wagaragaje. Hari imyenda rero ushobora kwambara, wanakora n'izo geste ntizigaragare. Ubwo rero wenda ushobora kuza ubundi bwibone butari ubwo kuvuga ngo wambaye nabi, akaza ubundi bwibone wenda burimo nk'ubwirasi, ntabwo navuga.